Satelite zaruda, satelite zaruda, zirayoka zirababona, zirababona, muhawi kaze, ikaze ni ilianyu. Yego, mikoro zaruda zirarejeye, yego, tubahai kaze, ahonga ho. Oh, muri Korea ya majifu, mumeze mute, jambo ni ilianyu, yego. Sina mukomere cyane musuhuza baruta kazi no n'uturuta ngo muraho neza umusaza mukuru perezida waruta mura turaho mukomere cyane mumeze mutemerewe mute muraho neza mwakomere twe turakomeye nizere ko namwe mukomeye nkuko dukomeye tugomba gukomera cyane nk'amabuye y'ikabare yego Uracha kumera, uracha humeka, uracha terijeri. Atera kuka. Yego, kumera kandi kumereza, kandi mani kumezi kuturindire. Turinda netukwese hamwe. Nakiwaze rwose. Yego, mukomere cyane rwose bantu banje aho ngaho muri Korea ya Majepfo. Dori minsi ingenda yisunika dusunikana nayo. Yego, iyo niyo ntego. Ramba ndambe n'abandi barambe twese turambane tubeho. Dusunika. Yego, tukora iki? Tuzunguza. Yego, rata. Ituzunguza natwe tuyizunguza. Abatuzunguza natwe tubazunguza. Tuzunguzanye. Uiteka niwe uzanzura igikwiriye isiyizenguruka ntabwo tuyizenguruka aho niko nuko niko bigomba kumera niko aho nihoho niko bimeze yego muntu wanjye mukomere cyane abaruda n'abaruda kazi murahabaye ku isi yose yego amakuru y'abandi mwebwaho bimeze bite byifashe bite ibitekerezo ibibazo ibisubizo ukuntu mubona isi imeze ite byifashe bite muri rusange ishusho mbonera yiteyite defanda twe turakomeye nta kibazo nta mpungenge nyine byanyu turabizi tuba tubikurikirana Yego, gatanu ku kandi muba mubikurikirana kuko. Ariko nyine ko bimeze n'Imana ibyo yaduhitiyemo. Yego. Ntabwo tugomba kubibamo nta kundi. Yego. Tugomba gushakisha inzira zose zishoboka uko tugomba gusohoka mu bibi tukaboneza mu nzira mu muhanda ugororotse urahitegeye mu byiza gusa abantu birinda kugwa mu bibi no kwijandika mu bibi ahubwo bakijandurayo n'abajanditsweyo n'abijanditseyo mu bibi yego turi kumwe nk'umutwe n'uruhara birumvikana turabazirikana nubwo ntabwo tubamariye gifatika yego birumvikana kuzirikana umuntu niyo ntego kubera impande zombi biba byakozwe n'uwiteka bukongera bugacya birumvikana nta kiguzi kibamo kandi nta ugira menshi ngo araramuka nta ugira make ngo araramuka cyangwa ntaramuke twese turamuka kubera uwiteka kugira ngo bwongere buke turamuke tunaramukanye twese hamwe nta vangura iryo ryose ariko natwe rwose tuba duhari muba muhari turahari turahabaye twese hamwe ibitekerezo no ku rugamba turi ku kandi turahari yego turahari cyane birumvikana cyane turahari turahabaye ahubwo Imana ibyo yapanze n'ibicamo tuzabonana rwose Yego, tuzabonana ni handi ni urusengero. Impirimbanyi za demokarasi nziza kandi zihuse. Kandi tutahurira mu ijuru rwose.
rwose rwose tutahuriye no mwisi hano twazahuriye no mwijuru ariko biba ari byiza ko tugenda tukebanukana neza tukiranukana neza abantu bakazava kuri yisi arabera araberanda noneho bakazahura mwijuru kuko mwijuru hazajyayo abantu bafite ibiganza byera de bitari by'inkora maraso ibiganza by'inkora maraso isi n'ijuru n'ibyombi n'ibyacu tutahuriye naha ku isi twazahurira no mu ijuru ariko mu ijuru nyine umuntu yarabiharaniye nabyo ntabwo ari ugupfa bwisangayo ntabwo kwisanga mu ijuru ari impanuka ni ikivi ugomba kuba waraharaniye guhera hano ku isi utaraza uhaje uko wahabaye uko wahavuye warabiharaniye warakoze ibigukiranura ugakiranukana n'Imana ukiranukana n'abayo neza ku isi ya rurema si uko se cyatumye tumenyana ashinga umuhate nicyo gikuru nicyo gikomeye nicyo cy'ingenzi Imana yaduhujije ntiyibeshe yari mu murongo mwiza n'imigambi y'Uwiteka twe turi ba gitifu bo kuyishyira mu bikorwa kizaduhura mu isi cyangwa se mu ijuru yego nibyo nta cya gatatu kigomba kwitambikamo ibyo bibiri nibyo by'ingenzi yego abaruda n'abaruda kazi ndabasuza n'uturuka kuri iyi tariki turafata iranga mu y'ukwa cumi 2023 ibyo ni ibiti bito bishibuka bikura bikavamo ibiti bikuru ni ukuvuga inyoni nkuru zitoza intoya kuguruka n'intoya zikigana inkuru kuguruka urumva abakuru ntibabaho hatari habato abakuru baboneka kubera abato bahari bityo rero abato nibo bagomba kuza ku isonga bagasigasirwa kuko nibagira umurengezi umurengezi n'Uwiteka natwe tugomba gutera ikirenge mu cy'Uwiteka tukabasigasira tukabarengera bagakura abakuze bakagwira ku isi yose yego rata First lady w'abarudan arahabaye aragumya ahagaze bwuma bumetarike mukomere cyane namwe mukomere cyane First lady Imana ikomeze ibagende imbere yego sawa sawa murakoze cyane aho muri Korea ya Majyepfo inshuti yacu yakadasohoka mukomere kandi mukomereze aho nimukagamburuzwe yego iyi ni ruda y'abaruda umuruda mukuru papa demokarasi nziza kandi yihuse ndahari ndahabaye tuzabashingira kuri konti ya leta bitegure nanjye ndabemera yego biyandikisha tubashingire kuri konti ya leta